Waretse gutuma amena amaraso, ko ndi kuguha amahirwe ya nyuma mu buzima bwawe, nta nubwo wowe wikunda? Anita, ntabwo namureka, ntabwo byashoboka. Gukora amaraso yawe, ariko ndabona aribyo uri kunshoramo. Aka kanya ngiye kugenda mbwira umuryango kwa Anita ko nagushimuse, mpite mbwira Anita ko wowe wapfuye byarangiye, yiyakire yumve ko atagigufite, kuko nabonye uvuye mu buzima bwe ariko yankunda. Mwumvisha ari no gupfa, utekereza ko azagukunda? Azagukunda wese warapfuye. Noneho kubera ko ndi kumva uri kunzanaho ubucucu bwinshi watagize, aka kanya icyo kintu mutacyumva cyo ubwanjye ndakwirangiriza. Kugushimuta ntabwo byananira, ariko ndashaka kuguha ubuzima ugenda wibereho. Mushaka mwica. Ntabwo nzamureka. Ntabwo amafaranga muginga. Muginga, umuntu akubwiye kangahe? We nta nubwo ukunda ubuzima bwawe, ushaka ko nkora amaraso yawe. Tega amatwi, turi amatwi wumve. Aka kanya ni uko nguko ngiye kubigenza: ngiye nkore ubukwe na Anita, tugendere mu Bwongereza. Wowe ugerageze ndaguha udufaranga duke, uhere kuri ya yandi naguhaye. Wajya mu Bugande, wajya kwiyahurira hehe, ariko atari njyewe ukwishe. Unyumve kandi untege amatwi kuri iyi nshuro. Icyo kintu uri kucyumva? Ntabwo uri kucyumva, ntabwo uri kumva wowe, ntabwo uri kumva. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Muranyicarira narangije. Murase, wikwirirwa wikomera imbaraga. Emile, reba mu maso. Waretse. Bakunzi b'inzira y'umusaruro bashuje aho muherereye hose, mwamajije kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye. Mwamajije kubona yuko ahangaha uwo bita Emile ibintu byamukomereye. Mwamajije kubona ko ahangaha uwo bita Emile ameze nawe, ndetse Emile atangiye kuba yafatirwa imbunda, aterwa ubwoba, bamubwira yuko nataza kuba yareka Anita bari bwaze kuba bamwica. Ese none biraza kuba byagenda gute? Emile ari bwaze kuba yakora iki? Emile ari bwaze kuba yareka Anita? Ese nawe uri kumva Emile akwiye kuba yareka Anita, ubundi akigendera, akareka Anita agakundana na Are? Nimba koko nawe wumva ari byo kandi wumva yuko Emile akwiye kuba yareka Anita, jya muri comment ugira ijambo rimwe ubwira Emile. Nimba koko nawe wumva yuko yareka Anita cyangwa ufite inama wamugira, jya muri comment ugira inama ugira Emile kugira ngo ibintu birusheho kuryoha kandi dukomeze kugenda dusongerwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndabizi yuko ari benshi mwasigaye amatsiko, kandi ari benshi mwe mwasigaye mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ngiye kubona ko muri amatsiko kandi ngiye kubona kubwira ibigiye kuba byakurikiraho byose. Mbere yuko dukomeza tureba ibigiye kuba byakurikiraho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba, nyaboneka ndagira ngo manze wumve aka karirimbo keza cyane, karirimbo k'Inzira y'Umusaraba, ndetse nta karirimbo keza cyane karimo ubutumwa bukomeye cyane, ndetse wumva yuko ari akaririmbo k'urukundo kandi kumva yuko ngira ngo nawe uri kugenda ubyumva yuko ari akaririmbo keza cyane, kandi ni akaririmbo kavuga ati: "Guma ku isezerano wagiranye n'ukunda, guma ku gihango wagiranye n'ukunda, ntuzigere umuhemukira." Agira ngo uri kubyumva yuko ari akaririmbo keza cyane, ndetse ni akaririmbo gakomeza kugenda kareza benshi bakimara kukumva bumva yuko ari akaririmbo keza cyane kandi ari akaririmbo karimo ubutumwa bukomeye cyane. Ese noneho ahangaha ubita Emile bwaze kuba yakurikiye? Ahangaha ubita Emile, ko turi kubona ko ibintu bitoroshye, ko turi kubona ko ahangaha ubita Emile ari hagati y'ubuzima ndetse n'urupfu, ese noneho ubu bwoba arari kumutera amubwira ati: "Nutareka Anita ndaza kuba nakwica, ubundi ngende mbwire Anita yuko wapfuye cyangwa mbashe kuba nagushimuta." Ngira ngo ubonye ko ahangaha ubita Emile ameze nabi, kandi ngira ngo ubonye ko ahangaha ubita Emile yabwiye arati: "Icyo wakora cyose, nushaka unyice, n'ubundi ntabwo nzigera ndeka Anita kubera ko Anita ndamukunda cyane." Ese noneho bigiye kuba byari gute? Kangaha noneho tugiye kuba twabona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, kandi tugiye kubona ko ahangaha uwita Rugemwa, indyarya muzi cyane, indyarya mbi cyane, ngo ni Rugemwa, igiye kuba yagaragara, kandi Rugemwa ibyahishe imyaka myinshi n'ubundi bigiye kuba byamenyekana, ndetse Rugemwa agiye kuba yagezwa imbere y'ubutabera. Ese noneho bizagenda gutanga ko navuga yuko ibya Rugemwa nabyo bigiye kuba byarajya, ko navuga yuko ahangaha ibya Rugemwa nabyo bigiye kuba byajya ku karubanda, ibyo Rugemwa yahishe imyaka myinshi ndetse ibyo Rugemwa yanze kumenyekana, navuga ko noneho ahangaha bigiye kuba byamenyekana, kandi ndabizi yuko ari byo benshi mwifuza. kandi aribyo benshi mwifuza kugira ngo mubone Rugemwa, ibyo byose byamenyekanye mwifuza kugira ngo mubone Rugemwa, ibyo yahishe imyaka myinshi, ndetse mubone Rugemwa ahanirwa ibyaha byose yakoze. Ese noneho bizagenda gute, ko twabonye yuko ahangaha bita Are yaje kwa Nyirantambara, akababwira yuko nibataramuka bamuhaye Anita bose azabacishamo isasu, ndetse bose azabica? Ese noneho bizagenda gute, ko tubonye ko ahangaha uwo bita Fabiola ndetse na Nyirantambara bafite ubwoba bukomeye cyane, ndetse bakomeje kubaza bavuga ati: "Turaza kuba twakora iki noneho kanga uriya muhungu ngo ni Are?" Ko nta bintu by'imikino, kandi twabonye ko uriya muhungu ngo ni Are ameze nk'ikihebe, ndetse ashobora no kuba anywa urumogi. Ese none biza kuba byagenda gute kanga? Navuga ko ibintu bigiye kuba byajya, kandi ndabizi ko ari benshi bari gushimisha muri kuvuga ati: "Ari nashaka yice Fabiola ndetse na Rugemwa bose, nashaka bice, kuko niwe bamuzanye muri ibi bintu." Ese noneho bizagenda gute kanga uno muhungu ni Are wagira ngo ni gatumwa, ko wagira ngo bamutumye Anita? Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite noneho kangaha ibintu bigiye kuba byarushaho kuryoha, ko noneho ahangaha navuga ko n'uwo bita Rugemwa nawe ubwoba bwamwishe? Navuga ko Rugemwa ubwoba bwamutashye, ndetse mwabonye ko ahangaha Rugemwa yagiye no kuba yasaba imbabazi Iribagiza. Gusa yasaba imbabazi yakora iki? N'ubundi ntacyo byahindura, kuko navuga ko Rugemwa ibyo bigiye kuba byamenyekana. N'ubundi ahangaha navuga ko Rugemwa agiye kuba yashyirwa hasi, ndetse ibyo byose bigiye kuba byagaragara, ndetse Rugemwa agiye no kuba yagerageza uko acika, kuko ahangaha navuga ko polisi igiye kuba yaza Rugema. Kandi navuga ko n'umusaza wa Iribagiza nawe ari gupanga umupangu simusiga, ndetse agiye no kuba yakwataka kwa Rugemwa. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yahungira? Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki, ko navuga yuko ibya Rugemwa noneho bigiye kuba byamenyekana? Niba ariko koko wishimiye yuko ibya Rugemwa byose bigiye kuba byamenyekana, ndagira ngo ujye muri comment ukubitemo ama emoji y'umuriro, twereke yuko nawe uri kubona ko ibintu byabaye umuriro, kandi ibintu byabaye uburyohe kurushaho, kandi ibintu bikomeje kuba byakomeza kuryoha, kandi ino filime yacu iri kugenda igaragaza udushya twinshi. Ese noneho biraza kuba byagenda gute kango bita ani ko bita Isimbi nawe ibintu bitoroshye, ko turi kubona kango bita Isimbi nawe ari ameze nabi, ndetse Isimbi inzara imwishe, inzara imumereye nabi, ndetse wabonye kwanga Isimbi yagarutse kwa Rugemwa, akabwira umukozi we bati: "Mbabara urugendo ruri mu gikoni, niba nta biryo mwasize ubashe kubanzanira, kuko inzara imereye nabi, inzara igiye kunyica." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga wo bita Rugemwa yanangiye, ko twabonye kwanga Rugemwa nta mutima agira, ko twabonye ko Rugemwa ari umugome mubi cyane, ndetse ko twabonye ko Rugemwa ameze nkaho atabyaye uno mukobwa ngo ni Isimbi? Ndabizi ko aricyo kintu benshi mwibajije, ndabizi ko benshi mwibajije muvuga ati: "Se noneho Rugemwa koko uyu mukobwa ngo ni Isimbi, cyangwa uyu mwana ni Isimbi, yaba ari umwana wa Rugemwa, cyangwa byaba ari ukubeshya?" Kuko nta mubyeyi muzima wakwemera gukora ibintu nka biriya, ngo afate umwana we nangiza amwirukane, nangiza yange no kuba yamuha ibiryo, noneho amwirukane azi neza yuko iyo yirukanye nta hantu hamwe afite ho kuba yajya. Urumva ko noneho ahangaha bita Isimbi ari mu mazi abira, kandi Isimbi ibintu bimeze nabi. Gusa nubwo Isimbi akomeje kugenda yibaza avuga ati: "Se ndi bwaze kuba nakora iki?" Ese Isimbi ashobora kuba yatanga umwana we kubera ko inzara yamwishe? Isimbi ashobora kuba yagira gutya akabwira Rugingo atakira umwana, mugende kuba mwamuha kwa Cyusa? Ese uri kubona ibintu mama Cyusa yazanye byo kuvuga ati batange umwana cyangwa Isimbi abashe kuba yatanga umwana bamujyane muri Amerika? Uri kumva ari ibintu yavuze? Uri kumva ari ibintu bizima? Nawe jya muri comment, ubundi ugire ijambo rimwe uvuga kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho kuryoha, kandi ugire igitekerezo utanga, kubera ko igitekerezo cyawe ni inkuru ikomeye cyane, kandi igitekerezo cyawe kiradufasha cyane mu gukomeza kubaka ino filime Inzira n'Umusaraba. Ko muri kubona ko ahangaha ibintu ariko biri kuba byarushaho kuryoha, rero nyamuneka niba ugeze ahangaha bwa mbere, gerageza ukande subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira n'Umusaraba. Ndetse tugiye kuba nababwira ibigiye kuba byakurikiraho byose, kuko ngiye no kuba nabageza ahantu bakina Inzira y'Umusaraba. Ndabizi yuko ari benshi mwakomeje kugenda mumbaza ati: "Ese kuri set Inzira y'Umusaraba bari kuyikina byifashe gute?" Mugenda muyimbaza, numva mufite amatsiko menshi. Gusa ngiye kubabwira ko noneho ahangaha ibintu ngiye kuba nabishyira ku rundi rwego. Ndetse nimba ari wakanda subscribe, nyabuneka ndagira ngo nawe ujye muri comment kugira ngo ibintu birusheho kuryoha. Kandi nimba utari wakanda subscribe, gerageza ukande subscribe, nangiza ufungure n'inzogera, kugira ngo umunsi twasuye aho bakina Inzira y'Umusaraba, umunsi twasuye bano bakinnyi b'Inzira y'Umusaraba tukabaganiza, uzabashe kuba wakumva amavamutima yabo, ndetse ubashe no kuba wakumva byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, amayeri ndetse n'ubwenge bakoresha bakina ino filime, byose ngiye kuba nabishyira hanze. Gusa rero nimba utarakanda subscribe, nyabuneka uzacikwa, kandi sinifuze yuko uzacikwa. Sinifuze yuko nimba uri umukunzi w'Inzira y'Umusaraba, sinifuze yuko wacikwa no kuba wareba uburyo biba byifashe bari gukina ino filime Inzira y'Umusaraba. Rero nyamuneka gerageza ube mu ba mbere ukande subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Twikomereje, mwamaze kubona ko ahangaha ubita. Uwo bita Cyusa ndetse na Iribagiza bakomeje kugenda bibaza, bavuga ati: "Ese Isimbi byaba byaragenze gute? Isimbi katajya duhamagara, Isimbi katajya dusaba ubufasha, ibyo byarangiye gute?" Ngira ngo bonye ko aho bita Cyusa ndetse na Iribagiza bahangayikishijwe n'ubuzima bwa Iribagiza, ndetse bari kwibaza n'ahantu bahangayikishijwe n'ubuzima bwa Isimbi, ndetse bari no kwibaza ahantu Isimbi yaba yaragenda. Ngira ngo babonye ko ahangaha ari ikibazo gikomeye cyane. Ahangaha ngo bita Cyusa yakomeje kugenda yibaza, ndetse Cyusa yakomeje kugenda avuga ati: "Ese noneho Isimbi byaba byaragenze gute? Ese Isimbi yaba yaragiye? Isimbi bye byagenze gute?" Gusa babonye ko ahangaha uwo bita Iribagiza yakomeje kugenda abwira Cyusa ati: "Byose ni amakosa yawe. Ibi byose byabaye ni ukubera wowe ndetse n'umuryango wanyu, kuko ni mwebwe mwashatse kugira ngo mufate umwana mumutandukanye na nyina. Rero ntabwo biriya bintu mwari muri gushaka gukora, ntabwo byari byo. Niyo mpamvu Isimbi yageze gutya akagenda. Byose ni mwebwe mwabikoze. Ese noneho bizagenda gute, ko turi kubona ko ahangaha bita Isimbi nawe adafite gahunda yo kuba yagarukana umwana, Isimbi adafite gahunda yo kuba yagira gutya ngo agaruke kwa Rugemwa, n'ubwo ahangaha turi kubona ko Isimbi atoreye, kandi nubwo turi kubona ko ahangaha bita Isimbi ibintu bitoroshye? Ese nawe uri kubona yuko uri kubona Isimbi akwiye kuba yatanga umwana we? Uri kubona Isimbi gutanga umwana we cyaba ari ikintu kizima yaba akoze? Nawe ndagira ngo ujye muri comment. Rero nyaboneka, ndagira ngo ujye muri comment, mbisubiremo, ujye muri comment ugire inama Isimbi y'ikintu yakora. Ese uri kubona Isimbi akwiye kuba yafata umwana we akamuhereza Cyusa? Nawe ujya muri comment rero ugire inama ugira Isimbi kugira ngo ibintu birusheho kuryoha, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, ko muri kubona ko ahangaha ibintu byakomeje kuba byakomera, kandi muri kubona ko ino filime yacu yakomeje kugenda igaragaza udushya twinshi ndetse n'utumanyeri twinshi. Ese noneho bizagenda gute? Noneho ahangaha ibintu bizarangira gute? Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaryoha. Mbabwira ati rero njye ni nanga nshoreje, njye mwabanye kuri mikoro. Nyaboneka ugira gutya ujye unyita Tiki Blaze kugira ngo ujye urushaho kugenda unsobanukirwa, kandi tujye twkomeza kugira tubana tunagana kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mbabwira ati rero ndabakunda cyane kandi bahoza ku mutima. Ciao ciao.